n'umugore umugabo undi uri gisazi cyangwa nzanayishyiriramo inyiza ururimi umva wese nakurya niyo baba bagusutse ubuki umubiri wose we ntabwo ituru yanjye nayipfusha ubusa hejuru yawe usabaza ubuse kuva muri iyo myaka abantu mumaze kuryamana zirenga 100 kako iyo umagize 100 gasange zarenze 100 niyo mpamvu umeze nk'umusore uyu mukobwa yanze kunkomba umuntu wese wundi wabuzi gukomba neza ndamushaka nshaka gukombwa nkumva uko bakomba mani ibyo bintu mama murimo byo gukomba uzi ko wagira ngo baba bacaginze mu kanwa urumva amagambo wowe abantu mumaze kuryamana subangani kuva Kimironko kugera Butare ugenda wandika izina ku murongo nyine nko wandika mu ikaye ugera Butare abo bose ari abantu mwaryamana none se sinyifite Imana yaremye sharijeri irema na purize oya nako yaremye cya kindi uri kumva iremana ya yindi uyu munsi nitonze ntabwo twashyira ako shasigaye nitonda pe ariko reka nkubwire Imana ese kwitondaje kurwana hano niba ashaka kurwana baduhetere ari kibazo mukome none ngo ni umugabo mukome ndagaswi bareze nzana gufasha fasha bankome nagukome ye bagiye kunkoma muri beza akumuvuga amagambo mabi nta kintu agera hino nago n'umugore umugabo undi uri gisazi cyangwa Nabya baramenye barayange amabya cyangwa nza kumenya amabya so shara amena dange yarimenza uyu n'umugabo mugenzi wacu ko atamenza n'uzako nyine akoresha nuko icyo mwifuza nuko ari yetateri nabikwenye tubere ko avuye ku isoko hari ikindi ntabwo ku isoko nataritera paka mazi magarara mwataka cyane nana byanga sakora umva mbwire wa mugore we niba umugore wa Ariete nzamwitera isaha ku isaha umva mbabarira Ariete nuyu uriya ni Jojo nako azanyitera nibya kurizana yishyiramo mama nibya no kwemera nzanayishyiriramo inyiza ururimi umva wese nakurya niyo baba bagusutse ubuki umubiri wose ntabwo ari ibintu bya danje we ntabwo ituru yanjye nayipfusha ubusa hejuru yawe usabaza umva mfite umugore mwiza Jojo ni mwiza kuri wowe mwiza kuri njye nyine ntabwo njye nabona ubwiza bwe ntabwo namuca inyuma rero ako subindi reka mbanze mbibariza nanjye ndari ibibazo nshaka kubaza Ariete tureke kujya ahantu kure sibyo Soni ubu kuva wavuka ikibazo cya mbere wavuye mu busugi ufite imyaka ingahe kuko ndabona ufite mu buranga 12 gura ku 11 namaze kumenya icyo amabya icyari cyo nzi no kunakora nzi no kumuvura ugomba gukorwamo nese umuntu abigukoreye ntago bamufunze ajya hehe se nanibikeneye ahubwo nanayiraye nini kose so wabengera urayi ndakavuga umuhini uko burya ushaka kugira gute so shana ubuse kuva muri iyo myaka abantu mumaze kuryamana zirenga 100 kako iyo umagize 100 gasange zarenze 100 niyo mpamvu umeze nk'umusazi ntago ndi umusazi ibyo mvuga ni ibintu byumvikana ni ibintu bica mu ngo za buri munsi ahubwo ari winjira mu rugo atazi ko rwubaka atazi uko ingo zubaka nk'uyu nguyu satube ko abigira ko ntagaze uko byubakwa yagiye mu kigare mugutya atazi wari umaze kumbwira ati nanayiraye nago byavamo ubu nubu nidutandukana kubamagara banambuze wowe na makuru ufite kwicira gahunda nabwo hariho nari mvuyeho nuko yarameze uyahamagaye ati mbara uburetse rwose ndemera ndaza nta kibazo none yanjye rwose urataguye imeze neza irahagaze bakunzi b'umutako TV uyu mukobwa yanze kunkomba umuntu wese wundi wabuzi gukomba neza ndamushaka nshaka gukombwa nkumva uko bakomba mani
ibyo bintu mama murimo byo gukomba kandi bahemba umusaza aravuze ngo nta tegeko rihari ribahana abangaba nyine apananje ariko ngiye nshaka kumva uko bimeze uko bagenda uko bakomba ngiye nikundira yayindi uko babazi kurigata neza bakagenza bakarigata neza kumva ko bazi kubikwa neza ku buryo bavuga twende no yanayisakinga mamen soshana nuko kati wowe abantu mumaze kuryamana subangani nyine fata nyine tu wenda urugero tuyishimironko uri kumva ugende mu muhanda wandikamo izina rya buri muntu tugera i Butare ngwiki kuva Kimironko kugera i Butare ugenda wandika izina ku murongo nyine nko wandika mu ikayi ugera i Butare abo bose ari abantu mwaryamanye none se sinyifite Imana yaremye sharijeri irema na purize oya nako yaremye cya kindi uri kumva irema na yayindi umutwe irema n'ikibuno ese ntabwo byumva yaremye umutwe noneho umwana w'umuntu akora purize bakora na sheri mu gihe uzi neza ko telefone yawe itakora utaye charginze nasi ugiye gucaginga phone si winjizamo so nanjye rero mani na firigo ntago yakonjesha utacometsemo none nawe ushyuha bacometse oya gihora gishyushya ahubwo macaka umuntu ngabanyiriza ubushyuhe aha nuko rero reka twumve umwanzuro wa Riyete uzi seti mane utuzi twe twatangiye kugwa mu ikariso ubu hariho ubunyerere hanyereye nzi ko nzaniye wenda turi buhite dutahana kankomba none aje ari kuguhishya wazacyo nakundi aha ariye ngaho ugira icyo uvuga rero ku rukundo uyu Keti arimo kuvuga no kuba aherekejwe na mugenzi we sha ibyo byo nabyibagirwe icyo namubwira ibyo byo byibagirwe kuko abagabo mamuzira ntago njya nyine okay wowe w'inkomba w'inkomba ikigori ndafite ikibazo umuntu w'umugabo wambaye ikigori gutuka rwambaye ikigori ni gute ngo umugabo wambaye ikigori tuvugisha ukuri ikigori se byanditse he nyine wambaye ikigori byanditse he se ipora mbaye ni y'abagore inkweto wambaye ni iz'abagore wambara blouse y'abagore gutumwa ngo umugabo soragira ngo ajye yambara buti ntabwo uri proud yabyo baby abandi bari proud yabyo amen umva neza ugomba buri muntu agira icyo akunda akambara nyine uri ukunda kwambara nk'abagore kandi uri umugabo ni ikosa nyine bivuze iki ntabwo ari proud yabyo ahubwo bikora nk'agaciro ntabwo arabyinjiramo neza urabona amapedesi ko yambara nk'abagore baramugira ngo munde mayituru ntayo mwabona kubitanga kumva bitamada ujya mu byibagirwa uri gutuma sani yateye vindagasyo ndumiwe n'ahandi soni warayobye bamwe mani narebaga nanjye kuri YouTube nkabona ni ibintu bikaze hamwe n'umugore ni bitch n'umugabo ni bitch yandagaswe mamen so shona kandi nawe wavuze kuri yo oya hari njemba nyishaka original nyama shaka original apana wa mukobwa wa bashaka umugabo wifite nk'iyi ngiyi ase mwana mwaretse mwana ibintu byo kumfatafata mwebyo ibikimuni uzango wewe naguma bikeneye bashaka nk'iyi ngiyi inyise imbaraga z'abagore ahita imboro z'abageni aha ngaho gira icyo usubiza uyu muntu wagukunze tujye ku musozo w'ikiganiro washakaga ko amusubije ariko byarangiye uri kumva ururimi rwe ntago rwageze indani wanjye ahubwo yanayica mani yandumira imishini murumva ibintu murimo kuvuga ko yafata imyaka yivuna ntabwo yamya kuyikubuza ahubwo yahita yivuna mbwira ikintu kimwe rero mani ibyo tubireke so yamukati mushyashya ku rwego mushyashya uri muremure bikanga bikarangira umanje kukata hasi we rero yawuvunamo kabiri okay sawa yamukatiye yanamuhakaniye nanjye namukatiye uko nawe mwambwiye ngo murarenze ngo guhera kera mukiri bato ngani mu munyongere basi dusige tunamwemeje mubyina munyongere gute ahubwo Fazari wambwira ati nyonga turebe yuko byibuze uzabona umuntu uzagukomba
naho ibyo kumwa ngo ni nyongere ngaho twinyongere none turebe mwinyongere amasegonda makeya yarizamuka ishorongi bazamuka ishorongi ariko nyonga mani riti ko yahazamuka ariko igare ntabwo wazamuka ishorongi ako Keti uri umwe mu abantu bazi nk'umubyinnyi so nyuzaho akantu nk'uko ubushize wakanyujijeho amasegonda make cyane twigendere ako se teka tuzinga amabinga barabakati ufite amabinga nk'ipusi ngaho twagiye rero ipusi irangatiye ako se ni pusi irangatiye ipusi irangatiye bose ni ipusi gukateori naye ndi ipusi nyine ipusi irangatiye nese ngewe ndi ipusi singiyi se dongiye ngiye wagira ngo ni amabya ni amabya babyita amabya murenze rwose murenze n'abasazi ngaho nyuzaho twigende ushatse kuvuga ko zatugeze mu mutwe nyuzaho gake twigende agakise ahubwo nke ikintu ushaka kwibariza uriya mugabo gore wanyoherereje ahubwo se wibeshye ku muntu wibeshye ku muntu gute wamwibeshyeho kuri umugabo wowe kutambaye kuriya ntabwo byakubera kutambaye kuriya wese uri umugabo kutambaye kuriya utambaye nk'abakobwa si uri umugabo niba wiyumvamo uri umugabo si uri umugabo se uri umugabo biranagaragara none se uhuye n'uyu mugabo gore wakwimagina ko ari umugabo ariko ndabona yanumiwe mikoro yamwumiyeho reka manza avuga kandi se uyu munsi nitonze ntabwo twashyira hano ako sha usigaye nitonda pe ariko reka nkubwire mana ese kwitonda yaje kurwana hano niba ashaka kurwana baduhetere hari ikibazo mukome noneho ngo ni umugabo mukome ndagaswi bareze nzana ngufashe fashe bankome nagukome bagiye kunkoma ndagaswi bagiye kunkoma kamato sheri mva mani genda nyonga we baby uri kumva nakunyongera uryamye hasi ngakunyongera kandi ubwe atubwongo haha none ukajya ukoza akarimbo imbere cyane ari ngahe hangane rero nubwo wenda ibyo baguhamagariye ibyumvishe usanze bitavamo kuri se tubiturana bakuru nta bintu bikaze kuri umugabo kutambaye ibi ngibi ntabwo Bruce akubera nuko ndi umugabo nyine ntabwo wansubije yararongoye afite umugore abana n'umugore muhuriye mu nzira wavuga ngo uyu ni umugabo yambaye ikigore natereta watereta so wanzaniye umugore nagutumye umugabo wadukoye kosa bwawe akomana uneza imbeba wa muswe uwo mwanumye ntago ari we nazi ntago ari nguye wayobye warebye nabi wamwaka ukoresha ngo muhure mukabona ukagura icupa rimwe yahita kuvuga ati tugende nkwitura tugende ndakubita muri VIP uri tayari VIP ni ongera unyereke VIP ndebe neza kanebe VIP kandebe VIP ako yangamanuke hari amanuka hano ngo nshaka hejuru we niyo VIP ubundi nk'ahangaha ni ibiceri so ufite isoni taruka abanyana baguha ikigambi ahantu tariki ubundi urahazi okay reka mbashimire rero nubwo Keti yabamukatiye ntabwo bankatiye mani njye umugabo wanazanye umugore nagutumye umugabo warebye namuhitemo ibyo adashaka umuntu w'umugabo nk'uko urabona ko uri umugabo wanashyuka ako bundi impamvu waruzanye na Keti wasanga mwese mutaye mukeneye ibyo ngibyo mwifuza yewe njye bambuza kuri telefone nindi nyugoye kugira ngo ubimfashe iri kunstressa njye bambuza ahubwo urukuntindira njye baze ku munsi ufite nk'abakiriya bangaje shabara benga ntago njya mbabara kuko ari amafaranga bayinjira uri kunstress
Uwimana Sonia rimwe Twitter Fibi ibintu byose Uwimana Sonia rimwe uhita umbona inbox tuganire neza IG umutoni@gmail.com IG ma IG Twitter Morgani Instagram Facebook umutoni Ketia Telegram umutoni Ketia ako gupfumura kuzuru nago bijye biryana nese gupfumura ku mishino byo nago biryana aho nikumye no kuviyora biraryana wa ariko kintu ujya kwambika impeta nk'imyeyo ryango ise nk'iyejyana neza no kuzajya kubuza neza nabyo hari akantu ugomba kumva wakunda ufata agakoroboyi uri kumva ukagakata hasi ugakata ukinjizamo mu mweyo uri kumva kugira ngo imyeyo yegerane ntabwo urabibona se ntabwo koroboye nyine nabyo byose natutabaza gutyo no kuviyora biraribabaza nese yirongoye ntabwo azoje kwinjira mutanje kubabara ariko maze kumva uburyohe ni mahwane ni mahwi shasinge ngiye kugenda ndikocoye ukurivuga ubu nanjye nditeguye ninakuniga ushaka kuzana ingumi nanjye ndaguruka ubu nanjye noneho n'umugabo we akumwana reba rurarushye nawe uraheze gusa nyine muri okay ngambe icyo nari ngiye kubabwira muri beza akumuvuga amagambo mabi nta kintu egera hino ntago tugukubita egera hino twa ntago turwana dukunda imboro uri kumva umva nkubwire iri jambo nyumvanye sinjye warizanye ku isi ibyo nkora sinjye wabizanye ku isi nawe uraswerana uko nturi imanzi uri imanzi se iwanyu bararogase wari wamfata iwanyu bararogase iwanyu niba muroga nyine ihangane wavutse mu bapfu mama ujya kubivaza akaburabo mu rugo cyangwa mu nzu umugabo umva nkubwire noneho mwabagore mwebwe umva manze nkubwire wa mugore umugabo wawe nabi wabyishe mba navuye njyewe iwanjye ndateka nkarya turikumvikana ndoga ndaryama inzu ndayishyurira nditunze kugira ngo nshake umugabo mba nyikeneye buri joro cyangwa se igihe nyikeneye so kububana n'umugabo ntabwo ubuswerana ndivaze se naje kuzuza wese zawe yewe ntabwo nuzuza wese gitanga ati ya divorce ati nkwenkwe ati meze kunuku nahagaze ati impyiko zenda guturika none ujya kumutaka mu rugo uzi ko wagira ngo baba bacaginze mu kanwa urumva amagambo mu ducaginga no ducaginga ko nuzaya ati naturika noneho ngeyo charge ati kugitura yateturika ngo hejuru kwako ni nyine umuntu akagona umuntu ariye kwako ni umuntu akabita tuzi tugatatuzamuka nko kuri parafo ngo atari kuvuga n'umugabo katavuga oya buriya ariyete hari impamvu yaje gusanga atari ngombwa umugabo yarongoye isugi akavuze umugabo yarongoye isugi ariye rata babonye amasadunda kandi ibyo akora birenze iby'amasadunda ariye reka rata ngushimire kandi nukuri kw'Imana umbabarire sibyo nta kibazo seti nabirenze wishe umuntu se reka ngushimire we dutangiranye iki kiganiro tukaba tugiye ku musozo wacyo icyo nkubaza ni iki uri gusaba imbabazi z'iki ariya byarangiye ibiki se byarangiye nyine byarangiye ibiki nyine warangije warangije nasoje warangije gisi ndarangiza ubuse cyashaka kuvuga no kogesha umuvure nese urawogeshereza araje wa ntuyifite se araje wa ntuyifite urabona umuntu ungana gure atangiranye iki kiganiro tukaba tugiye ku musozo wacyo nizere ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira njye mwe muri kumwe ni MC Seti nk'uko bisanzwe nshimire timu twabanye ku buhanga bw'ibyuma uyu ni Umutako TV nyarukira kuri Instagram y'Umutako TV utwandikire uduhereze ibitekerezo ushobora kuba ufite inkuru ukaba watwandikira nyarukira kuri Instagram yanjye ni MC akanongo gatambitse Seti SETY sana na ta na ya akanongo gatambitse
ndetse 150 tubashe guhura kuri 5 gushimira wakoze subscribe nawe utarakora subscribe kora subscribe kugira tubashe kubana mu biganiro bikurikirana ndi kumwe ngo n'amasadunda ntago isadunda twaryiswe na nuriya nge naho ndi isadunda ungo ni makangu none yeah my god ni makangu so yumva ya tugende turushanwa kamera ma tugende isadunda nayo nihindukire turebe nigaragaza icyo mugana nigaragaza katamanuka se akoni umugabo aya bas dusubira mu biganiro bikurikira cyaca isadunda we anyway tunagira isabukuru happy birthday my